dekare autorisation mu kwa munane rero nani zanje ngagenda bande ba muri systeme bakambwa nako byari byemera imbi bintu bya autorisation bishobora kumara imisi ibiri itatu cyumweru kandi wahura n'umupolisi wa mugango wa dekare nagira ikintu kumvamo akagufata nkaho na autorisation ugeze ugira abamotari batandukanye bakomeje kugaragaza yuko bafite ikibazo kirenze ibyo bita ko kirenze kwemera aba bamotari bavuga yuko kimwe mu bibazo bikomereye ndetse bakavuga yuko badahwema kukigaragaza ari uko badafite umuntu n'umwe bumva ndetse bakaba batanafite kivugira ngo kuko iyo bagerageje kubaza ikibazo cyabo kubyekeye autorisation yo gukora akazi k'umotari basanzwe bakora ngo bakomeza kwirengagizwa ndetse banabibwira polisi bakabereka yuko batabumva mbese bizagenda bite kugira ngo ikibazo cy'abamotari kizakemuke burundu mbese ninde muntu bireba ukwiye gukurikirana iby'iki kibazo kikava mu nzira ibi ngibi n'ibindi bitandukanye bikubiye makuru twaguteguriye iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira nishakiro rukumbi ry'amakuru yisebe mu Rwanda dutera inkunga uyu munsi urebe munsi ya makuru ahanditse subscribe cyangwa abone uhakande n'akazogera kahaza ugakande wemeze ko byiteka ryose uzahorana natwe ko ndetse uzahorana nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi reka tuze gato ubundi tukuvire mu zindi musingo iby'iki kibazo cy'abamotari gikomeje guhangayikisha abatandukanye nonje kugwikase nk'ibisanzwe iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira iri ni ryo shakiro rukumbi ry'amakuru yizewe kandi agezweho hano mu Rwanda abamotari batandukanye ndetse bakora mu bice binyuranye by'igihugu bakomeje kugaragaza yuko bafite ikibazo kiremereye aba bamotari badatinya kuvuga yuko babuze umuntu n'umwe wabumva ngo na cyane ko badahwema kugaragaza ibibazo bafite umunsi ku munsi aba bamotari bavuga yuko kimwe mu bibazo kibakomereye ari uko ngo basigaye bishyura uruhushya rubemerera gukora aka kazi ibizwi mu ndimi z'amahanga nka autorisation de transport poro ariko nyamara nubwo bishyura izi impushya zabo ngo bikaba bitinda cyangwa se bikaba bimara igihe kirekire kugira ngo babe bahabwa iyi autorisation kuri ubu ngubu kandi nubwo abamotari basobanura ibi ngibi bagaragaza yuko bibateye agahinda gakomeye ndetse bagasaba ubuyobozi ko bukwiye kuba bwabafasha bukabatabara ngo kuko iyo bakoze neza nabo bagira uruhare rwabo cyangwa se umusanzu batanga mu iterambere ry'igihugu abamotari bari bafite agahinda gakomeye babitangaje mu magambo yabo aho baganiye n'itangazamakuru maze bakabitangaza bagira bati njye mfite moto nakabaye ndi gutwara itaringiye dekare autorisation mu kwa munane rero nani zanje ngagenda bande ba muri systeme bakambwa nako byari byemera imbi bintu bya autorisation bishobora kumara imisi ibiri itatu cyumweru kandi wahura n'umupolisi wa mugango wa dekare nagira ikintu kumvamo akagufata nkaho na autorisation ugeze ugira twasabaga nibura ko umuntu nimba yabujya dekarara wenda mu gitondo hanyuma nimugoroba akaza kuyibona kumwe bakwandikira kontrevasiyo hanyuma message gahitiza gukora kwanjye no gukora nk'uwepara n'abapolisi kujya ngo nahora nabo bakayimbaza kubera ibyangombwa bituzuye neza ugasanga arakwandikiye kandi ngiye autorisation na message ndabifite nayo yishyuye we rero iyo umubwiye nti nadekaraye we ibyo ngibyo ntacyo abyumvamo agufatira moto akayijyana kandi abazi neza kuko aranamwereka n'uburyo wadekaraye ariko akumva ko ugomba kuyimuhereza gutya kandi iriya sisiteme ntabwo ari twebwe tuba tuyishyiraho twebwe icyo autorisation nta kibazo tuba tugifite ahubwo kuba uburyo babiduhamye bitabonekerye nk'uko izi ni sisiteme zose ku kideni se ryo yo rigiyeho bati bari kugaragariza ako kanya nyuma yuko aba bamotari batandukanye bagaragaje yuko bafite ikibazo kitoroshye ndetse bakomerewe nacyo ndetse bakanagaragaza zimwe mu mbogamizi bagenda bahura nazo mu kazi kabo aba bamotari bakomeza bavuga yuko ngo batagira kivugira ndetse n'inshuro zose bagiye bagerageza kuba bavuga ibibazo bagiye bafite mu kazi bakora ngo bakaba badafite umuntu n'umwe wo kuba yabatega amatwi ibi rero bakaba ari nabyo bagenderaho bakavuga yuko icyo bakwiye kuba bakora ari uko bakwiye kuba bahabwa uburyo bwo kuba bajya batangaza ibibazo byabo ngo kuko inshuro zose babigerageje bitajya bibahira
Aba bamotari kandi bagaragaza yuko ari bamwe mu bantu bahura n'ibibazo bikomeye mu muhanda, nyamara kandi bakavuka yuko bafasha abatandukanye mu kazi ka buri munsi, ndetse bakanavuga yuko uruhare rwabo mu iterambere ry'igihugu ari ikintu kidashidikanywaho, ko ndetse akamaro kabo ari ikintu gikomeye. Ibi rero akaba ari nabyo aba bamotari bashingiraho bavuga yuko bakwiye kuba bahabwa ubutabera cyangwa se bakaba nabwo bagira icyo bafashwa mu rwego kugira ngo iki kibazo gikemuke maze bakomeze bakore akazi kabo nta makemwa. Ni kenshi cyane mu bihe bitandukanye abamotari bagiye bagaragaza ko bafite ibibazo, nk'aho mu nkuru iheruka twabagejejeho abamotari bagaragaje ko bafite ikibazo gibakomereye, ngaho bajya kubona bakabona bandikiwe amande, nyamara bazajya kubibaza bagahita bitwa ko ari abasazi, ko ndetse ibyo bari kuvuga byaba bidafite ishingiro, ndetse bakaba banagaragaza ko rimwe na rimwe ngo bandikirwa amafaranga ahantu baba batari, nk'uko mu nkuru twabagejejeho umwe mu bamotari watanze ubuhamya yavuze yuko bamwandikiye ngo amande y'ibihumbi 300 kandi nyamara ngaho bamushinjaga ko yarari atazi n'inzira ijyayo. Ibi rero bikomeza gutuma abantu batandukanye bashyira mu majwi abantu cyangwa se bashyira mu majwi abapolisi, bakavuga yuko bakwiye kuba bahugurwa mu bijyanye no kuba bakwandikira mande haba abamotari ndetse n'abashoferi muri rusange. Ariko kuri iki kibazo kijyanye n'iyi autorisation yo gukora akazi k'ubumotari, abamotari bakaba bagirwa inama yo kuba bagana urwego rw'igihugu ngenzuramikorere RURA rukaba rwabafasha mu gukemura iki kibazo. Twifuje kumenya icyo ubuyobozi bwa butangaza, ariko inshuro zose twagerageje kuvugisha ababishinzwe mu rwego rw'igihugu ngenzuramikorere RURA bikaba bitigeze bidukundira, ariko ubwo bizadukundira ibi tukaba tuzabigarukaho mu makuru yacu ataha. Bamwe mu baturage basanzwe batega moto mu buzima bwabo bwa buri munsi bagaragaza yuko ibi byaba ari ikibazo gikomeye, ko ndetse bikwiye kuba byakwitabwaho, ngo kuko iyo umumotari azindutse ajya gushakisha kugira ngo habone ibitunga umuryango we, nyamara yagera ahagiye akaza guhagarikwa n'abapolisi mu nzira bamwaka iyi autorisation yayibura, yanavuga yuko yadekaraye abapolisi bakavuga ko batabyumva, bikaba ngombwa yuko iyi moto rimwe na rimwe bayitwara, ngo kuko iba yakoze akazi idafitiye uburenganzira. Ibi ngibi kandi bikomeza bigarukwaho n'abatandukanye bakavuga yuko leta ikwiye kuba yatabara aba bamotari maze ikibazo cyabo kigakemuka, maze ibintu byose bikarushaho kugenda neza. Iyi ni Kigali News ukomeje gukurikira. Iyi ni inkuru yumvikanye aba bamotari bakomeje gutabaza bavuga yuko badafite uwabumva cyangwa se uwabatega amatwi, aho basaba inzego bireba ko zikwiye kuba zabafasha maze zigakemura ikibazo cy'uko aba bamotari bakwiye kuba babona ibyangombwa maze ngo ubuzima bukabona gukomeza mu mahoro. Iki ni Kigali News ukomeje gukurikira, kuko nabikubwiye icyo tugusaba nuko dutere inkunga uyu munsi, maze ukareba munsi y'aya makuru ahanditse subscribe cyangwa sabone ugakanda home n'akazogera kahaza ugakande, wemeze ko byiteka ryose uzahorana natwe, ko ndetse uzahora uri nimero ya mbere mu kuzajya ubona ibiganiro n'amakuru tudahwema kugutegura no kukugezaho umunsi ku munsi. Nimukomeze mugire ibihe byiza muri byose, kandi turabifuriza ko mwahaha ariko kandi mukaronka. Nimugire amahoro ya Nyagasani, turabakunda kandi tubifuriza ibyiza bituruka ku Mana.